Nyamirambaze ngusuhuze nk'ibisanzwe, nkuhana ikaze kuri YouTube channel yacu News Channel Official. Nk'ibisanzwe, nk'uko mubimenyereye, mbaje kubagezaho inkuru uyu munsi. Nk'ibisanzwe, ndagira ngo rero twiyumvire iyi nkuru yacu. Iyi nkuru mbazaniye ni nziza cyane, ni nziza cyane rwose, irimo isomo rikomeye cyane ndetse irimo n'icyo yatwigisha. Ni umugabo yari ari kugendana n'umwana we mu modoka, abagonga umusaza. Mu kugonga umusaza, umubyeyi yamubwiye nabi, ariko umwana we yafashije uwo musaza bari bagonze. Umugabo yaratunguye cyane ku bw'ibyo umwana we yakoze. Ese ni ibiki uwo mwana we yakoze? Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi nkuru. Ndagira ngo uze kubana nanjye kuva ino video itangiye kugera ku musozo wayo, kugira ngo tuze kungukira mu byinshi. Ikindi nakwisabira, iyi nkuru niza kukunezeza cyangwa se wenda hari icyo wungukiyemo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, uze gukora share no ku nshuti zawe, kugira ngo nazo zibashe kumenya ibyiza wamenye. Burya biba byiza iyo ikintu ukimenya ari cyiza ukagisangiza mugenzi wawe. Birashoboka yuko rwose ntushobora kuba wamufasha byinshi, ariko burya iyo usangije mugenzi wawe ikintu cyiza, burya uba umufashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo rero mba nkusaba ni uko uba ugomba gukorana share, kugira ngo inshuti zawe nazo zibashe kumenya ibyiza wamenye. Ikindi nanone kandi uba utagomba kwibagirwa no gukora subscribe ndetse ugakanda no kukazogera niba utarabikora, kugira ngo ujye ubona notification za video yose dushyize kuri YouTube channel yacu New Daniel Official, ujye ubona buri video yose inyuzeho bikoroheye cyane, ndetse kugira ngo unayirebe mu ba mbere nyine, ujye uyireba mu ba mbere ndetse bitanakugoye, bitagiye kunyura mu nzira nyinshi. Kora subscribe ubundi ufungure n'akazogera, kugira ngo ujye ubona iyo notification ya video nshyashya dushyize kuri YouTube channel yacu. Tudatinze rero, nagusaba ni fata akanya kawe gato, akanya kawe gato, ubundi twiyumvire iyi nkuru, yumve neza kuva itangiye kugera ku musozo wayo, kugira ngo uze kungukiramo byinshi. Jya ugiye kugezaho iyi nkuru ndi Niyo Daniel, nkuhaye ikaze muri iyi nkuru. Mureke twiyumvire inkuru yacu. Igihe kimwe hariho umugabo ndetse yari ari kumwe n'umukobwa we mu modoka. Bari gusubiza inyuma rero imodoka, bari kuyisubiza inyuma, kubw'impanuka rwose umugabo agonga umusaza wari uri kwigendera mu muhanda. Umugabo asohoka mu modoka n'umujinya mwinshi cyane, aranje areba umusaza ati: "Wa musaza we, bite byawe ugenda utareba? Ntiwabonaga ko imodoka iri gusubira inyuma? Ese ko utavuye mu nzira? Ese ukeneye amafaranga yanjye ngo nyaguhe, eh? Urashaka ngonge ubundi unyake amafaranga?" Abasaza nkamwe rwose, abasaza nkamwe twarabamenye, twarabamenyereye. Birumvikana rwose umugabo yari atangiye gutekereza yuko umusaza yaba yigongesheje abishaka kugira ngo nibura aze kubona ku mafaranga y'uwo mugabo, kuko rwose umugabo yari atwaye imodoka nziza cyane. Birumvikana yari atangiye gutekereza ko uwo musaza akeneye ku mafaranga ye, nyamara uwo musaza ntiyari akeneye amafaranga ye, ahubwo nyine byari impanuka yari imubayeho nawe atabizi. Umusaza nta ntege yari afite, abamugonze ari kwambuka umuhanda, ahubwo nyine yahise aryama hasi, kuko bari bamugonze. Umugabo ari kumubwira ayo magambo yose atari meza, amubwira uburyo rwose arimo arigongesha kugira ngo abone ku mafaranga ye, kandi adateze kuyabona. Umusaza yarwanaga no guhaguruka ariko bikanga. Umugabo yari ari kumubwira gutyo, umukobwa we w'umwana muto yari akiri mu modoka, yumvishe byose arimo arabwira uwo musaza. Umwana w'umukobwa yahise asohoka mu modoka. Mu gusohoka mu modoka yahise yegera wa musaza, arangije atangira kumutoragurira utuntu umusaza yari afite twari twanyanyagiye mu muhanda, arangije atangira kutumutoragurira. Papa w'umwana ati: "Garuka wa mwana we, vayo ujye mu modoka, gira vuba, vayo ujye mu modoka tugende, eh? Ni gute wita ku bantu bose nabo utazi bose ukabita? Vayo ujye mu modoka tugende." Birumvikana rwose uwo mugabo yari umunyamujinya, ariko umwana yarebye se, arangije aramubwira ati: "Ndaje tugende papa, ntabwo ndi butinde." Umwana akomeza gufasha wa musaza amutoragurira utuntu twanyanyagiye mu muhanda. Amaze kudutoragura, afata wa musaza, arangije amufasha kwambuka umuhanda. Bambuka umuhanda bagera hakurya. Abageze hakurya, umusaza yashimiye umwana w'umukobwa cyane rwose, aramubwira ati: "Urakoze cyane mwana wanjye, kandi uzakomeze ugire uwo mutima mwiza ufite." Ubwo umwana yaramubwiye ati: "Nta kibazo, rega umeze nka sogokuru wanjye." Umusaza yarishimye cyane ndetse n'umwana arishima cyane. Ubwo umwana yagombaga gusubirayo akajya kureba se nyine bakagenda. Ubwo umwana yaje aseka rero, aza aseka cyane abwira. Atangira avuga ati: "Papa, papa, ntago ninze rwose, urabona ninze se?" Ubwo umwana ageze kuri se, yarebye umwana we aje, amarira azenga mu maso, amarira ya papa w'umwana azenga mu maso. Umwana abibonye ati: "Se bigenze bite papa, Ko ndeba utangiye kurira, byaba bigenze bite? Waje tukagenda?" Umugabo arangije abwira umwana we ati: "Mwana wanjye, newe ishema nawe, newe ishema nawe cyane kubw'umutima mwiza ufite. Nunguye cyane n'umutima rwose ufite umutima mwiza cyane." Umugabo birumvikana rwose nawe yari ababajwe n'uburyo yabwiye umusaza nabi, nyamara umwana muto we w'umukobwa w'imyaka mike cyane akaza agafasha uwo musaza ibintu byagakozwe na se, umwana niwe wabikoze. Birumvikana umugabo yari afite ipfunwe rwose, ndetse yumvaga yuko umwana we amurushije umutima mwiza. Yabwiye umwana we ati: "Mwana wanjye, umutima mwiza ufite uzawuhorane." Nta kindi cyarizaga uwo mugabo, icyamurizaga ni uko ibyo umwana we yakoze ari we wakagombaga kubikora. Umugabo yashimiye umwana we, ndetse yewe yumva ko afite n'umwana ufite umutima mwiza, ndetse yewe hari n'icyo yigiye kuri uwo mwana. Kuva icyo gihe uwo mugabo ibintu byo kuvuga nabi, ibintu byo kugira umutima mubi yahise abyikuramo, yumva yuko nyine agomba kuba nk'umwana we, ndetse akumva yuko agomba no kugira umutima mwiza, ndetse akagira n'umutima ufasha. Ikintu gikomeye cyane yigiye ku mwana we. Si papa we gusa, ahubwo natwe hari isomo rikomeye cyane twakwigira kuri uyu mwana muto w'umukobwa. Burya mureke tugire umutima wiyoroheje, umutima uciye bugufi, umutima wo gufasha, umutima w'urukundo. Mureke mu mitima yacu harangwemo urukundo, ntitubikemo amagambo mabi gusa, cyangwa ngo tubikemo urwango, cyangwa ngo tubikemo ikindi kintu kibi, ahubwo mureke tuwugire uwera, tugiremo amagambo meza, tugiremo urukundo, ndetse tugiremo no gufasha muri twe. Isomo rikomeye cyane rwose twakwigira kuri uyu mwana muto w'umukobwa. Ese iyi nkuru nawe hari ikintu yabikwigishije? Igisubizo wacyandika muri comments, ubundi tukiganirira. Njyewe ndi Niyo Daniel wabagezagaho iyi nkuru. Ndabakunda cyane, mwakoze kubana nanjye, mukomeze mugire umunsi mwiza.